Zikamutse, ibibazo bikwishe, inzara ikwishe, ariko Yesu azabana nawe. Haleluya! Yesu azabana nawe. Bantu bazakwanga, Yesu abane nawe. Bantu bazavuga ngo uri umukene, Yesu abane nawe. Ntuzagira amafaranga, Yesu azabana nawe. Haleluya! Yesu ashimwe. Ahimbazwe. Bice byaho 28:15, hari ijambo rikomeye cyane tugiye kwiga k'uyu mugoroba. Izina ry'Imana rishyirwe hejuru. Iri jambo rigukomeze, rikomeze abana bawe, rikomeze umuryango wawe, rikomeze impande zose. Iri jambo rikwinjire, ni ingoti igiye guhiga ibyawe, bya bindi batwaye, bya bindi bidasobanutse, Imana igiye kubisobanura. Iri jambo uryumve, n'ikindi gihe uzaryumve. Nugera aho bidakomeye, uzavuge ngo hari ijambo numvise. Tuvuge cyane ngo amena. Haleluya! Ijambo ryumve, ijambo rirakomeye. Ni ijambo ritangirira ibice 28:15. Turi hano, turi hano. Turi hano. Hari ijambo nasomye rivuga ngo nzakujya imbere, nzakujya imbere. Nzakujya imbere, ngahataringaniye nzaharinganiza, nzamenaguraga inzugi z'ibyuma. Haleluya! Izi nzugi z'ibyuma ni ibintu batangiza imbere yawe, wasenga igisubizo cyawe ntikize. Hari iki ijambo ry'Imana ryaravuze ngo nzakujya imbere. Nzakujya hehe? Imbere. Haleluya! Amen. Abantu batakwemera, Imana izakujya imbere. Aho bitashoboka, Imana izakujya imbere. Aho wigagiriye, Imana izakujya imbere. Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Nzakujya imbere, ngahataringaniye mbaringanize. Hari ibintu biri imbere yawe, hari ikigeragezo kiri imbere yawe, hari ibidasobanutse biri imbere yawe, hari uburyo uri kureba mu myaka izaza ukabona bitazasobanuka, ariko ijambo ryaravuze ngo nzakujya imbere. Haleluya! Nzakujya imbere. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana. Sinzi nimba mwahageze, ni Itangiriro bice 28, umurongo waho wa 15. Yesu ashimwe. Ahimbazwe. Haleluya! Amen. Ariko twese dukundaga Yesu. Amen. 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 Haleluya! Amen. Turi hano. Turi hano. Turi hano. Turi hano. Reka nkubwire, aya mashengesho turi gusenga cyangwa wasenze mu minsi 3 bavuze yazakugirira umumaro. Amen. Amen. Ndashaka muri aya mashengesho wasenze mu minsi 3, urutsinga rwawe cyangwa ijwi ryawe rijya ricakirana n'Imana, rikoremo igitangaza. Amen. Tuvuge cyane ngo amen. Muri aya mashengesho wasenze y'iminsi 3, hari abadayimoni warimbuye. Haleluya! Muri aya mashengesho wasenze bari kubona yadasobanutse, bandi bibereye muri za kiribata, bandi bibereye bari kunywa, bagore bagiye guhaha cyangwa bari ahandi, ariko uyu mugoroba wafashe Imana ibirindura igitare ku buzima bwawe. Haleluya! Amen. Iri jambo rero riravuga ngo nzakujya imbere. Haleluya! Imana nikujya imbere bazabimenya, nikujya imbere bazagira gute? Bazabimenya. Amen. Amen. Hari akantu bafataga mu gikombe bakakagira nka gutya, bakagakaraga, kaba karimo kuva mu mwuka. Simukabonaga? Ninde wanywa igikoma gishushe se? Birasaba kugihoza. Yego, haleluya! Abarokore rero barakazunguza, bakakazunguza, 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 ariko bazunguza bari gutererayo. Yego, haleluya! Amen. Haleluya! Nanone aba bakoboyi nabo hari ibyo batereka ku meza, kikava hano kikagera iriya, kikabirinduka, kikongera kikagaruka. Amen. Amen. Iki gikoma y'uku kinywa gikomaga abadayimoni, badayimoni barahunga. N'iyo inzoka yoba iri kugonga, igikoma kigeramo bikavuga ngo ceceka. Haleluya! Amen. Ati ceceka, hari amavuta y'Imana yongeye kumanuka mu nda yawe. Amen. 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 Mwageze kuri iri jambo? Dusomere umuntu wahageze. Haleluya. Amen. Itangiriro ibice 28, umurongo wa 15. Abahageze dusome mu izina rya Yesu. Amen. Aratubwira ngo: "Dore ndi kumwe nawe, Dore ndi kumwe nawe, nzakurindira aho uzajya hose, nzakurindira aho uzajya hose." Haleluya! Turi kumwe, ntabwo turi kumwe? Kandi nzakugarura muri iki gihugu, kuko ntazagusiga ntarakora ibyo nkubwiye." Amen. Amen. Haleluya! Dore ndi kumwe nawe. Haleluya! Kandi ubwo ndi kumwe nawe, aho uzaca hose, waca mu muriro, waca mu bikomeye, waca ku barozi, waca ku bagamba, waca mu bukene, waca mu nzara, nzaba ndi kumwe Nawe. Yesu ashimwe. Ahimbazwe. Bari kumwe n'Imana. Haleluya! Turi kumwe, ntabwo turi kumwe? Turi kumwe. Iri jambo riravuze ngo kandi stop y'abantu, ntabwo nzakora igitangaza ndari nakugarura muri iki gihugu urimo. Sifa kwa Yesu. Amen. Haleluya! Amen. Ntabwo Imana yakugarura ngo ijye kugutabara i Kigali itaramanza yereka abantu yuko washubije. Wakomeye Yesu amashyi y'umuriro. Haleluya! Imana ntabwo yagufata ngo ikwambike wagisi itarakunyuza kuri wa mukene, wa wundi wakuvuze, wa wundi wavuze ngo uriya mugabo ntabwo azasubiza. Oya, Imana ijya gutabara ikamanza yakubaka. Turi kumwe, ntabwo turi kumwe? Turi kumwe. Yesu ashimwe. Ahimbazwe. Mukacu, Imana ntabwo yagusubiza, iramanza ikakugira mutoto, ukongera ukaba gakumi. Yego, bakubona mu myaka 48 cyangwa se 50, bakagereranya yuko ufite 30, kandi Imana yagusiza andi mavuta. Bantu bakakubona mu yindi shusho, bakajya barabasabye ati: "Ariko uriya muntu kadasazaga byagenze biti?" Ujye ubabwira ngo ni amavuta y'iki? Imana. Haleluya! Ijambo ry'Imana, reka nkubwire, Imana ikugaruye, ikakugarura mu gihugu cyangwa ikakugarura aho utuye, imanza kuguteraho nyashi. Haleluya! Imanza kugushyiraho nyashi twa. Haleluya! Yamagufa ya yandi babonaga ari agati gateretse, bakabona batangiye kubinzoga, bagatangira ngo buriya aratwite, ngo mwamubonye. Haleluya, haleluya! Babona babaye inzobe, wari urukara, ngo ni mikorogo, nimba ari mikorogo. Haleluya! Reka ngutire, Imana ikura mu cyaro igashira mu mugi. Imana igutekera ifiriti mu mibyizi bari bazi yuko utazazirya. Imana igukubita amakaroni bari bazi yuko uzahora ku bijumba. Tuvuge cyane ngo amen. Tuvuge cyane ngo amen. Haleluya! Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo ntabwo nzagushyira kure ndari nakora icyo navuganye, bavuganye n'Imana. Haleluya! Niba waravuganye n'Imana, ntabwo uzava aho utuye itarakora igitangaza. Niba waravuganye n'Imana, izakora igitangaza kiruta abana b'abantu. Haleluya! Niba waravuganye n'Imana, izagukura mu kazi ukurimo ikugirire neza. Niba reka nkubwire, ibi bya mwene Mariya mwica mubikinisha bibamo amasezerano, ariko aya masezerano ya mwene Mariya, reka nkubwire, byaratinda. Haleluya! Bantu bazi ko iby'Imana birihuta, ngo bifite visa. Haleluya! Iby'Imana bishobora, Imana ikakubwira ngo: "Mwana wawe, nzakugirira neza," ariko bikaba biheze mu Ruhengeri, imodoka ibizanye yatobotse amapine, iri mu Ruhengeri. Wowe uri hano muri makuru kuva ngo Mana ngo uzaza ajyana imodoka yaratobotse, imaze imyaka 3 itari yariza, gatangira abantu zibarambesheje. None se umukanishi mu gihe atarava mu ijuru, zingazayikanisha ryari? Manza usenga amashengesho y'iminsi 3, uhuruza Imana. Yibwire ngo none byaheze hehe, manzi ishiremo amapine iyo modoka ize. Tuvuge cyane ngo amen. Haleluya. Amasezerano y'Imana yo wavuganye n'Imana, ngo uyu munsi Imana ishobora kumubwira ngo nzaguha imodoka, imvi zikaza akaba agasaza, yabona kari gususumirika mu byaka. Ariko papa Visi afite ikimodoka, kiriya kimodoka ashaka kugura iyindi Vigo, fata kiriya bari cyo uri kugendamo, isezerano rikaba rirasohoye me. Haleluya. Nibyo, ntabwo ari byo? Nibyo. Imana yigutabaye imanza kwica abantu bize mu mutwe. Amen. Amen. Hari abantu bazi ngo Imana izabanga amangazini batuya, Imana igohereza amangazini, hari umuntu imanjije kwaka, kamubwira ati wowe wabigiyemo nabi, ndabikwatse, mbihaye kanaka. Tuvuge cyane ngo amen. Amen. Ati nzakugire. Yesu ashimwe. Nahimbazwe. Haleluya. Amen. Reka badufashe Zaburi ya 35, Zaburi 35. Tuvuge cyane ngo amen. Amen. Niyo narangiriza aho njye kwicara. Imana ibahe umugisha, kandi ni byiza kumva ijambo ry'Imana. Ni ingoti ihiga ikavumbura, ikora igitangaza abana b'abantu batashoboye. Zaburi 35, umuntu wahageze aze kudufasha kugira ngo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. 15, Zaburi 35, 15. Tuvuge cyane ngo amen. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Zaburi 35, 15. Yego. Ariko ncumbagiye barishima. Ngariko ndacumbagiye bagira gute? Barishima. Haleluya. Amen. Oya, ntabwo muri kubyumva. Ngariko ndacumbagiye, hari guturana n'umuntu wacumbagira akavuga ngo kabaye yobaye kacika. Nibyo, ntabwo ari byo? Nibyo. Ngariko ndacumbagiye batera impundu mu cumba. Manza wumve hepfo, soma. Baraterana. Baraterana. Abatagira umumaro. Abatagira umumaro. Banteraniraho. Baguteraniraho. Sinabimenya. Ntabwo wabimenye. Barashishimura. Haleluya. Amen. Ariko manza unyumve, manza unyumve ngo barashishimura. Haleluya. Amen. Ariko aba basore n'abagabo muri kubyumva? Bagira gute? Barashishimura. Barashishimura. Yesu ashimwe. Nahimbazwe. Inzara irashishimuraga, mituweli 8000 ishaje irashishimura. Haleluya. Amen. Aba basore si bo bimenya, bimenyaga abagabo n'abagore. Tuvuge cyane ngo amen. Amen. Ngo barashishimura, ngo bashishimura batabashije kukubaza. Uzi ko umurozi arakuroga akakubaza? Reka bashishimure. Soma. Barashishimura ntibarorera. Barashishimura ntabwo barorera, bafite intego. Haleluya. Bambekenyera amenyo nk'uko abakobanyi bakora. Haleluya. Amen. Bambekenyera amenyo ng'ukuntu abarozi babikora, cyangwa se abakobanyi, cyangwa bamugendana nabo. Bakobana ibiteye isoni aho abantu basangira. Haleluya. Amen. Komeza. Mwami, uzageza he kundebera gusa? Haleluya. Amen. Mwami, uzageza he? Icyo gihe uba usanga isengesho ry'impuruza. Bundi hari amasengesho y'impuruza. Reka mbati, hari amasengesho ushobora gusenga na mudugudu yaba atuye muri ubwo mudugudu agahita yimuka, kavuga ati burya kambayeho. Haleluya. Amen. Wisenga ari umurozi gapfa, ahubwo musengera ati ma aya mashengesho ndayasenze nawe kugira ngo nzatambuka bibone. Tuvuge cyane ngo amen. Yego. Kiza ubugingo bwanjye kurimbura kwabo. Haleluya. Amen. Kiza ubugingo bwanjye kurimbura kwabo. Icyo mfite rukumbi gikize intare. Haleluya. Amen. Wumvishije? Haleluya. Amen. Icyo mfite rukumbi gikize iki? Intare. Gikize inda. Abantu bazi yuko intare ziba mu ishyamba, ntabwo bigishobotse. Intare zabaye abantu. Haleluya! Ntabwo bigishobotse. Uraturana n'umuntu akakubera intare, uragendana n'umuntu agukunda ejo akaguhinduka. Intare z'abantu zarahabaye, zirahari, turagendana. Tuvuge cyane ngo amen. Nzagushimira mu iteraniro ryinshi. Nzagushimira mu iteraniro ryinshi. Nzaguhimbaza mu bantu benshi. Haleluya! Izo ntare barangije kugushishimura, nibwo ugiye gushima Imana. Amen. Yesu ashimwe. Izo ntare zikwasamiye. Yesu ashimwe. Hari akagabo kamwe bakinishije ko bitaga Daniyeli. Haleluya! Kano kagabo baragakinishije, barakabwira ngo: "Reka tuguterere umugobo w'intare." Arababwira ati: "Nta kibazo." Bari barazisonjesheje, zari zigiye kumushishimura. Marayika w'Imana aramanuka. Gira mugenzi wawe, marayika amanuke mu kibazo cyawe. Marayika w'Imana amanuke mu kibazo cyawe. Nakimanukamo, izo ntare azicecekesha. Marayika w'Imana nakimanukamo, urabona igitangaza. Marayika w'Imana nakimanukamo, uranezererwa. Marayika w'Imana nakimanukamo, inyatsi iraguhunga. Tuvuge cyane ngambe. Soma. Abanyangira impamvu z'ibinyoma bo kunyishima hejuru. Haleluya! Abanyangira impamvu z'iki? Mbere kukwishima hejuru. Yesu ashimwe. Uza utashisha isaha, ugasanga umwana wawe bamufatanye ibisheke, n'uri kugenda ahita agahagarara ati: "Mve ngiye mu isoko, ariko nkamwumva inkuru kanzitahure." Haleluya! Bundi nubwo abantu batsindira amaperime, ukumva nk'umuntu yatsindiye perime y'imodoka, hari na perime z'inkuru kayitsindira pe, kayaranira, akavuga ngo: "Yewe mukiribata nzaba umwavoka," cyangwa se muri rumbati nzaba umwavoka, iyo perime nzayitsindira. Mudugudu yajya kubaza amakuru ati: "Mujye kwa kanaka, n'uyafite iyo perime." Uba warayitsindiye, reka ngubwire, uba warayishakishije, ugashaka, ukabyara, bana bawe ukabarera, ariko perime uyibitseho. Haleluya! Iyo perime, reka ngubwire, nawe iramugora, nawe iramugora, kuko umuhereza iposha ngo ajye guhaha, yagera kwa kanaka ati: "Nibiki byabaye?" Akaba aricaye ati: "Mumanza mubindi." Haleluya! Burya nawe aba ari kunyura mu makoni, hahandi umupolisi avuga ati: "Uratsinzwe," nawe aravuga ati: "Dawe udatsinzwa, njye nzanabivuga." Aba yifitiye perime, arayigendana, haba afite igikapu cy'ishakoshi, anayifite. Tuvuge cyane nkabe. Rero abantu bafite perime zo kubara inkuru barasiharaniye nabo, kandi muraturanye, kandi muragenda. Ntabwo ari abadamu n'abagabo bafite perime zo kubara inkuru, ahubwo nibo bazitsindiye cyane. Haleluya! Yesu ashimwe. Soma, papa. Abanyangira ubusa be kunyikiranira amaso. Banyagira ubusa bere kunyikiranira amaso. Kuko batavuga iby'amahoro. Kuko nta mahoro bavuga, nta bintu bibavamo bizima. Bafite ya perime batsindiye. Ahubwo bajya inama yo gushaka ibyo babeshya abatuza bo mu gihugu. Haleluya! Yicara, Imana igukugisha. Amen. Ngahubwo bakina kugira ngo bakubeshe. Haleluya! Bajya inama. Haleluya! Reka nkubwire, nubwo bajya inama bakazikora bwihishwa, ariko mu ijuru dufite Imana, bafite Imana. Haleluya! Nubwo bajya inama bakavuga ngo abana bawe bazabibwa, nubwo bajya inama bakavuga ngo agaciro kawe kararangiye, reka nkubwire, mu ijuru hari abamarayika bateranye ku buzima bwawe, bashaka ubuzima bwawe, bari kukugwanirira. Izina ry'Imana rihabwa iki? Icyubahiro. Amen. Amen. Nijoro twese turaryama tugasinzira, nibyo, ntabwo ari byo? Nibyo. Haleluya! Amen. Nimba udasinzira, umwana wawe arasinzira. Ariko mu mazu dutuyemo habagamo udusimba. Yego, habagamo iki? Udusimba. Udusimba. N'icyumba, niyo waba ufite icyumba cyiza, ntabwo haburamo akantu. Hari udusimba two bitaga twa marijose, utwo tujyaga mu nzu z'abakire. Urumva? Yesu ashimwe. Kariya gasimba kaba kameze neza iyo kari ku nzu kari irimo irangi, yego, ariko nijoro hari abantu bararaga basamye, nibyo. Ako gasimba kakaba kari mu nzu, kakaba katoza ako gatoke no mu kanwa. Uri kumva marayika uri aho? Haleluya! Umwana wawe ukunze ngo: "Mama we," ngo cenga umupira, kandi ari kurota, ariko marayika acara aho. Yesu ashimwe, haleluya. Cyangwa ukumva ari kwakura umwana wo kwa kanaka, ngo ndamupombora, ngo ndamukura. Reka ngubwire, marayika araho. Imbeba zikishaganye, kumva ziratinye mu nzu, ziratinye, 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 kumva amasafuriya ngo pararabababababababa. Unajyana ndunabyuke. Yesu ashimwe. Marayika akamanuka akavuga ngo: "Wambe waceceka, ndumutondagire, ndunamukoreho igahita ibyegezayo." Tuvuge cyane ngo amena, haleluya. Imana ikamanuka ikavuga ngo: "Wowe marisho wigera kuri uyu mutambyi." Imana ikayegezayo. Nibyo, ntabwo ari byo? Bwira mugenzi wawe: "Dufite umurinzi." Mana igutabare bakiza banjye, Mana igutabare bakibireba, Mana igukure mu kaga kurimo, haleluya. Mana ikugende imbere, Mana ikugirire neza. Ngo barashishimura. Reka nkubwire, umuturanyi iyo yagushishimuye, nta kigaragazo kiriho ngo gushishimurwa n'umuntu wawe. Bantu ntabwo barabimenya. Yesu ashimwe. Yosefu yahuye na bene se, bari ari abagabo cyangwa ari abasore bameze gutya, baramugambanira, baravuga ngo: "Ubwo afite ikimenyetso cyo kurota cyangwa kwerekwa, reka tukwereke ukuntu twabigenza, tumuterere mu cyobo, tumwice." Kubera marayika w'Imana yari ari kumwe nawe, aravuga ngo: "Oya, reka ntitumwice, ahubwo tumugurishe." Haleluya, amen. Reka mbubwire, reka ihanganire kugushishimura, hangane bagushishimura, haleluya. Ihangane yemubye yemuso yemuga, ihangane bagushishimura. Kugushishimura ntabwo ari kugutuka gusa, hari n'ibishishimuzi byo mu kofi bikaba birimo bikabakaramata, haleluya, bikagushishimura, bikagushishimura. Wajya kwa papa fisi ugasanga Imana yambaye, wamubwira ngo usabira, agasanga Imana yamubwiye ngo ntuyamuhe. Wowe ukagenda warakaye, ati arayangije kandi ayafite, kandi ari Imana yamubujije. Reka kimaze kigushishimura. Wagenda kwa musa ukamubwira ati: "Itara ryanjye ryapfuye, uzaze kurikora." Yagera mu nzira agahita abona ibindi bibiri byo yajya gukora, ati: "Nzajya y'ejo." Imana iramuparitse mu nzira. Wowe ukitwaza ati: "Musa twasenganaga," ati: "Yewe we, nta bukirisitu bwe." Reka iryo tara rimanze rigushishimure, Imana irebe kwihangana kwawe, umunzani guriho. Haleluya, haleluya. Yesu ashimwe. Imana ifite imbaraga. Reka nguti ibyo bakuvuze ntabwo bizasohora, ariko icyo yakuvuzeho kizasohora. Wakomera Yesu amashyi cyane. Tugiye gusenga Imana, haleluya. Satani ni umwanzi w'ibyiza, haleluya. Yaragiye umunsi umwe abwira Imana, ayibwira ati: "Hari umuntu ugukundaga cyane, ugukunda cyane binakomeye kurusha abandi, ariko umumbaye ntabwo yakongera kugukunda." Amen. Imana iritegereza. Reka nguti Imana ishobora kugutanga itanakubajije, kavuga ngo mutware, bakujyana muri gereza hariya, ikibuno bakagikubita, kandi warasenze, ni ukuri wirirwaga hano, bakagikubita. Haya biriri kukuba ngo: "Mana nguriye," ariko waragibagiwe kandi. ikureba ikicecekera. Amen. Yajya kugutabara igukuyemo. Haleluya. Ikakwimikisha amavuta. Amen. Uyu mugabo rero, Satani yagiye kubaza Imana, aramubwira ati: "Imana, bapfukana akakwifuza cyangwa gukunda nuko waguhaye ibi n'ibi, ibi n'ibi, ibi n'ibi." Imana aramubwira ngo: "Genda ubikore, ngo bitware, ndabiguhaye." Yesu ashimwe. Satani aragenda abikoraho. Uyu Yobu yaragerageje. Haleluya. Arashishimugwa. Ngo Yobu yumvishije ikibyimba ngo kigeze ku bwonko, ngabwira Imana ngo noneho birarangiye. Aho birangiriye iwawe rero niho Imana igiye gutangira. Haleluya. Aho uri kubona byatse niho Imana igiye kugira gute? Gutangira. Aho uri kubona bitari gushoboka niho igiye gutangirira. Reka dusenge Imana, dufatanye no gusenga. Uri kubona byanze, akazi kapanye, uri kubona bidashoboka, reka nkubwire, niyo Imana igiye gutangirira. Uri kubona nta musaruro, niyo Imana igiye gutangirira. Uri kubona bakuzamura, bakakuzamura nta kintu ufite, niyo Imana igiye gutangirira. Aho uri kubona byakuyobeye, niyo Imana igiye gutangirira. Yesu ashimwe. Kera nasenganaga n'umukobwa wo muri ADEPR, dusenganira umbati bataravugurura, twasengeraga mu rusengero rw'amategura. Amen. Arimuka ajya mu rugerero, nyina na se bari barapfuye. Twaserukiraga hano kuri Mahoko, korali yacu yari yitwa Umunezero. Twaseruka bakamufata bakamushyira inyuma, amabombo baduhaga we ntibamuhe, kubera yari arwaye amavunja, kandi amavunja ntabwo yemerewe kujya kuri. Yari afite ijwi byiza, ariko mwarimu yamureba bati: "Iryo jwi uripfane, ntugere imbere y'abashumba." Yesu ashimwe. Haleluya. Yosiya yari yoga imbere. Haleluya. Ubirebye mu mwuka yari yoga imbere, ariko mu mubiri birabujijwe. Turasengana, turasengana, Imana ikajya iramubwira ngo: "Nzakugirira neza." Aya ndavuga, kugira ngo ikugirire neza umanza wakira amavunja, akaba ariyo usengera. Haleluya. Yari afite ijwi, yararirimbaga umwuka wera ukamanuka. Twaba dusubiye ku rusengero, yaririmba bakamubwira ngo: "Jya imbere, nta kibazo." Pasiteri yarari Simoni hariya wari utuye hariya Kamajezi, Simiyoni niwe wari uri pasiteri. Yaravuga ngo: "Mushyire imbere aririmba, iryo jwi turarikunze, ariko nagera kuri paruwasi stop, ndajaje aririmba, aricara asigare muke." Haleluya. Ndareba kantera agahinda. Reka gukire nta muntu. Icyo gihe numva ati yari rwarishije amavunja menshi. Amen. Haleluya. Natwe twari tuyarwaye, ariko twebwe nyine urukumva ari makeya, ntabwo byari byarahegamye nga gutya tujya turagenda bihegamye. Oya, haleluya. Ibirenge byaragendaga bigororotse, ariko we byarahegamye. Ati rero wihanga, ikintu cyakuragamo amavunja cyane ni amashashi, byaratutumikanaga rero ukajya turabishituruka bikurizamo inzara. Haleluya. Munsi gumwe rero baratubwira ngo turi buze guseruka, nawe aravuga ati: "Ntabwo nzabona imyenda mwambara." Haleluya, haleluya. Rangije aravuga ngo: "Rero reka bakugure iniforume, ariko nturirimbe." Asaba imbabazi, ararira, biranga. Yesu ashimwe. Ariko twajya gusengana gukunda Imana, abasore bari hano, ukumva Imana iravuze, ndinavuge ko uyu musirimu kavuga ngo: "Ye mukobwa wowe wicaye urwo hirya," ati: "Nzakujya imbere, nzagutabara." Ngitegereza ngavuga ngo: "Ariko uyu azatabarwa anyuze ubwo se? Azatabarwa njyewe naratabawe kare?" Haleluya. Turi kumwe? Ntabwo turi kumwe? Rero umunsi kumwe kuba kurageze, kumaze kugera, mushumba araza kudusura, haraza ku rusengero rw'Irumbati, baravuga ngo asibe ndaze gusenga. Haleluya. Murabizi, iyo abashumba baje haba hari inkoko, iyo abashumba baje baba batetse neza. Muri ADEPR bo baratekaga, ni ukuri. Haleluya. Rangije rero umushumba aje. Aravuga ngo mwararirimbye, ariko hari umukobwa ntari kubona. Mwuka w'Imana urakora. Aravuga ngo mwaririmbye, ariko hari umukobwa ntarimo kubona. Haleluya. Babaza uriya mupasiteri wari hirya, bari bashaka kumwandika muri Compassion. Haleluya. Noneho aravuga ati: "Rwose uwo mukobwa ndagakibina yaragiye." Haleluya. Ugite dupire, ipine riba riratobotse, mais bafata abandi barabarundarunda, nomero ziba ziragwiriye. Mushumba agiye kureba uwo mupasiteri, asanga nomero yagize gute? Yaragwiriye. Haleluya. Yego. Noneho ikintu cyambabaje ni kimwe: aramanuka ajya kwa nyirakuru, asanga na nyirakuru yarapfuye. Yaratuye kuri esine hepfo, ahantu bashize igipironi, niho bari batuye. Hari akazu, na n'ubu hageze wasanga ibitafari wenda hari, ariko Imana yamugiriye neza. Tuvuge cyane ngo amen. Baramuhamagara, baramubwira ngo mu muryango wawe, muri ka karima ka kaka wawe, haguyemo ipironi. Iyo ufite amafaranga, amavunja yaraguhunga, ubonaga n'abantu bakoza. Haleluya. Ipironi, Imana ikora igitangaza, ntiyariyenza, ikubitana n'akazu. Amubwira ati: "Ngwino tuguhe amafaranga." Unatuye i Kigali, ibirenge niba barakubiseho inyundo, ndumbaze warahuye, mbona byaragororotse. Ubwo mbona njyewe ndi gutinya kugendana nawe. Haleluya, haleluya. Ibi birenge barakubiseho inyundo, ibyo ntubibaze. Yarampamagara, arambwira ngo: "Mukozi w'Imana Theo," ati amakuru manza kumuyoberwa. Ndamubwira ngo: "Urinde?" Arambwira ati: "Ni kanaka," ati: "Ngiye kohereza tike uzutsure." Ndamubwira ati: "Wewe uri kumbesha." Yohereza tike y'12,000, ndateka ndagenda. Nanjye ngenda muri cya kimodoka kirekire. Muyabatega ibimodoka bigufi, jye mutega ibirenge. Nanjye ndateka ndagenda. Ngezeyo, nkimukubita amaso, nsanga yambaye igikanzu ariko gifite ibipande hano na hano by'amanone, yasize ibintu by'umutuku. Ndavuga kabaye nenewe, ndavuga ni weho cyangwa ndangariye? Ati: "Ni njyewe." Bya birenge biriye byahengamye. Haleluya. Abarabwiye ngo cyagiye mwandebaga ntabwo buno, ariko mbese nahuye n'umuntu aranza, badukoresha ubukwe. Tumaze gukoresha ubukwe, buno nduye i Kigali. Ndamubwira: "Njyana iwawe ndebe nimba ariho." Ngezeyo, haleluya, Nsanga ari kumbura muri salon, akajyana muri salle à manger ngo niho ndari. Ndavuga ariko ntabwo ari wowe. Haleluya. Reka nkubwire, anageze irumva ati bohita bamuha ijambo. Tuvuge cyane ngame. Imana yaramutabaye, yanga kumutabarira muri Compassion y'ano mahoko, imutabarira i Kigali. Ubu ngubu aranezerewe, ubu ngubu n'ibirenge Imana yarabigoroye. We, Imana ntikugorora izagutabara, Imana ntikugorora izakumena amavuta ushaje uraya, Imana ntikugorora izakugenda imbere, Imana ntikugorora mu miryango yawe bazaba imbere, Imana ntikugorora abamudugudu bazaba imbere, Imana ntikugorora ushaje urajya ku murenge usabe serivisi, Bahita bafata mumushyire muri mashine vuba. Haleluya, haleluya. Imana igutabara. Niba barakubiseho inyundo kuri ibyo birenge rero, natinye gukuramo inkweto kubera inzara zanjye zari zaravuyemo, ngenda narazisize. Wokuramo inkweto ku karo ry'umukara rero, nari nambaye n'isogisi ricitse, kandi ntabwo nari ndamubwira ngo ngurira amasogisi. Nanjye niga ubwenge, mbona ari ku makaro, nyakuramo buhoro, nyashyira mu mufuka. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndavuga ngo nanjye atansoma murake, aya masogisi yaracitse, yatobotse nka hano. Nanjye ndamwitegereza, arangira ati: "Mbese urajya iki cyangwa uranywa iki?" Mbonye agiye kubizana, mpita nyakuramo, ati: "Imana undabare ndabone bitinze." Haleluya! Ako namwe mujya mubikora, niba yacitse ugeze mu mugi, ujye uhita uyakuramo buhoro. Nta biceri nari mfite ngo ngura ayandi. Haleluya! Ariko nanjye byari byacisha ibuye, ariko Imana irandengera. Yesu ashimwe! Haleluya! Ngiye gutaha kugira nyambare rero, uzi kugira wambare isogisi ricitse ngo bakire, si woryambara gute? Haleluya! Haleluya! Naramubwiye ngo ndangire kuri toilette, arambwira ngo ni mu nzu. Ndamubwira nzaka iyo hanze, ati ari ni mu nzu. Haleluya! Ndamubwira nshaka iyo hanze, ati ngo reka ngwe kambambiri, aba arazimbaye. Ndamubwira ariko n'izi nkweto zanjye ndazitwara. Kandi ati nta muntu uraziba, zireka. Haleluya! Haleluya! Ni ikigaragaza ni ukuri kw'Imana. Nahise nzezera iyo ngiyi i Kigali, nguraga amasogisi mashasha. Haleluya! Ndangije ndavuga ngo Mana, nanone ungura hano k'uyu mukobwa wari urwaye ibivunja ko yonzeka yuko nambaye, kandi nanjye nari nambaye gisirimu. Uzi kwambara ikoti ukagerekaho amasogisi yacitse? Byari byanjishimuye. Haleluya! Abarambye ati rero nimba udashaka ngo zijyane. Ndavuga Mana shimwa, buno ni Umwuka Wera umuvugiyemo. Naragiye neno y'amasogisi ndayapfunyapfunyika nga hano. Haleluya! Ndangije nyateraho, nyakandagiramo mu nkweto. Ndamubwira ngiye gutaha, nzenga nambaye inkweto kandi ari ku mukeka. Ndavuga ntabwo nozikuramo kugira ngo utabimenya. Tuvuge cyane nka mbere. Nanjye nagenda ndi kunyuguza ikote, akavuga nawe wabaye umusirimu, ariko amasogisi yagize gute? Tuvuge cyane nka mbere. Imana yigutindije mu nzira iragutegera. Reka dusenge Imana. Ni ukuri Imana izadutabara, ni ukuri. Nushaka ugende ubu ngubu, uyu munsi wakoze nk'aya mashengesho, urebe agafoto kawe ukuntu wari umeze kera, urebe imishigo ukuntu bari kuvuga ngo urwaye bwaki, urebe kwako gafoto, urebe isura ifite buno, urebe ko Yesu atakoze imirimo. Haleluya! Hari icyo Yesu yagize gute? Yakoze. Abasenze haleluya! Byagushishimuraga, Imana ibigukure imbere. Ibyo wasitaraga, Imana ibigukure imbere. Rero mbiciye isi mwa basore mwe murambara amasogisi yagize gute? Ndacitse. Reka dusenge Imana. Imana yakoze, yabanye natwe. Ku bantu baje basomye ijambo ry'Imana kandi rikomeye cyane. Byagushishimuraga, Imana ibikureho kandi Imana ibyubike mu izina rya Yesu. Izina ry'Imana rihabwa iki? Icyubahiro. Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Tuzagaruka rero tubane igihe kinini. Yesu ashimwe! Ahimbazwe. Tubabwire uburyo Imana yadukuye kure. Yesu ashimwe! Ahimbazwe. Yadutabaye. Amen. Buriya uriya mubyeyi, mugabo we uramuzi? Mugabo wa uriya yitwa nde? Eh? Yitwa Jado. Mugabo we twabatirijwe rimwe n'umuhungu we witwa Nzenga, baratudubika. Jado aramira, barongera bamusubiza. Haleluya! Papa yari ari umwe watubyaye muri batisi. Iyo tunahuye ndamubwira ati Jado, uri kwibuka bya bisi wabize? Ari neza se atari ibiziba? Haleluya! Yanywaga itabi, yanywaga byose. Nawe urabatizwa? Ati nanjye ndabatizwa. N'umuhungu wawe arabatizwa? Ati nawe arabatizwa. Baramudubika, agira ubwoba, agaruka umusatsi gatangiyemo. Icyo gihe rero biba bikomeye nyine. Pasiteri arongera aramufata, aratubika, arazamura, azamura ari kuruka. Yesu ashimwe! Ahimbazwe. Ijambo ry'Imana riravuga ngo mbaye nguretse akanya gato, ariko nzakugarura. Kandi burya murakira n'abantu baguye, uvuga ngo uriya ngo yaraguye n'ibi, aha igihe azegukira mureke, haracari igihe. Ariko uriya mugabo twabatirijwe rimwe, tujya mu mwuka mubi. Ariko reka nkubwire bene data, Imana ishoboye byose. Waba udafite amafaranga, Imana ikaguha amafaranga. Muhaguruke dusenge Imana. Naho bicara. Amen. Amen. Mbona iteraniro ryo kuwa gatandatu rigiye kuja riruzura, abantu bakabura aho bagira gute? Aho bicara. Aho bica. Yesu ashimwe. Nahimbazwe. Haleluya. Amen. Kabiri, wowe wa mubyeyi, Imana yagukuye hano. Yoboye byose. Turagushimye kubera yuko uri umutabazi. Yo, tukuzamuriye icubahiro. Nuhabwe icubahiro kuko uri Imana. Abagabo bari hano mu iteraniro, abamama bari hano mu iteraniro, abapapa bari hano mu iteraniro, abakobwa bari hano mu iteraniro. Rasile tonkebe vozo minisirakayasikaya. Turavuze ngo ineza yawe yuzure mu mitima yacu. Turavuze ngo reka twongere kubona ubwiza bwawe. Turavuze ngo reka dukomere kuko ari wowe wadukomeje. Turavuze ngo reka udukize kubera yuko ari wowe wabambwe ukazuka. Ye, mu masengesho y'iminsi 3 twabanye nawe, aba bantu babanye nawe, banambye ku karago, barakomera, bararirimba, barahimbaza, buzura umwuka, baraterana, baterana nawe, biramenyekana yuko kuzimu bari bari gusenga, Satani arabahunga. None hari ibigeragezo biri imbere yacu bihungisha mu izina rya Yesu. Ibintu byadutondomeraga, bamwe muri twe bari barwaye imigongo, bandi bari barwaye amaguru, bandi bari barwaye inzara, bandi bari barwaye imitwe, bandi bari bari kubanegura, bandi babavugaga, bandi babarogaga, bandi narasikaya tokebe bozo minisira kayasikaya. Barateranye atari wowe ubivuze, ariko bakureka ubugingo bwacu. Izina ryawe rihabwe icubahiro. Barateranye bavuga yuko tutazabaho, ariko twabayeho ku bwawe. Izina ryawe rishigwe hejuru. Mw'iri teraniro ukuyemo umugeni kandi wari utashe. Habwa icubahiro mwana, habwa icubahiro, habwa icubahiro, habwa icubahiro. Yisanduku urayimenaguye kandi nta n'ikindi itwaye. Bakoze kutaba. Isoko ryaremeye ku bamama, riremera ku bagabo, ariko urabyengera isoko urikuyemo. Izina ryawe rihabwe icubahiro. Twese hamwe tuvuge ngo Mwami Yesu. Mwami Yesu. Twese hamwe tuvuge ngo Mwami Yesu. Mwami Yesu. Twatambukaga bakatuvuga. Twatambukaga bakatuvuga. Ariko dutambukane nawe. Ariko dutambukane nawe. Tuvuge ngo Mwami Yesu. Mwami Yesu. Hari isoko ryaturemeyeho. Hari isoko ryaturemeyeho. Ariko riraremuye. Ariko riraremuye. Tuvuge Mwami Yesu. Mwami Yesu. Twari dukenye ku mibiri yacu. Twari dukenye ku mibiri yacu. Ariko mu mitima udukenyure. Ariko mu mitima udukenyure. Ongera udukenyeze. Ongera udukenyeze. Ongera udutabare. Ongera udutabare. Tugendane nawe. Tugendane nawe. Mu izina rya Yesu. Mwami Yesu. Mwami Yesu. Twegeye imbere. Twegeye imbere. Twegeye imbere. Twegeye imbere. Udukubitire Goliyati. Udukubitire Goliyati. Mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Mwami Yesu. Mwami Yesu. Turakwakiriye. Turakwakiriye. Mu mitima yacu. Mu mitima yacu. No mu ngo zacu. No mu ngo zacu. No mu kazi kacu. No mu kazi kacu. Mwami Yesu. Mwami Yesu. Ari we uganza. Ari we uganza. Tubisabye twizeye. Twizeye. Mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Imana ibahe umugisha.